Shalom, shalom. Ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe mwese aho muri hose. Uyu munsi dufite ikindi kintu cyiza kandi gitoya twavugaho. Muri uru rugendo rwo gusa n'abagana ku umusozo wo gusobanura imbaraga z'igihe kizaza, ahanini natinze cyane gusobanura igihe kubera ko nasanze ari ngombwa, kuko ni kimwe mu bintu bikenewe cyane kumenya ibihe uko bitandukanye, kumenya aho bihera, kumenya aho turi. Nabonye ari ikintu gikomeye cyane. Icyo rero turaza kugisoza vuba aha, hanyuma kugira ngo dukoreho n'ibindi. Uyu munsi ikintu kindi nashaka guhishuraho kuri iki gihe kizaza ku experimentizo mbaraga, uburyo ari imbaraga. So nk'uko nari naravuze mu byigisho byabanjije, ndashaka mbereke ubundi buryo bw'imbaraga zo muri iki gihe turimo. Urebe ko mu gihe Paul yabandikiraga yarababwiraga ati izi mbaraga mushobora kuba mutari kuzumva muri iki gihe, kuko hari igihe cya transisiyo cyangwa inzibacyuho, ariko hari igihe kizaza bitari kera abantu bazumva ubu bwoko bw'imbaraga ndi kubabwira. Kuko ahanini iyo abantu bumvishije imbaraga bumva ikintu kimwe, bumva isi inyeganyega, bumva umutingi turi kuba, ariko hari ibintu bitandukanye byinshi kandi byerekana imbaraga z'Imana zikorera mu bizera ndetse zigomba gukora muri iki gihe. Kimwe muri ibyo Pawulo abandikira mu gice cya gatandatu nk'uko twabisomye, mbere yaho gake mu gice cya kane yari yababwiyeho iby'ikiruhuko cyangwa ibyo kuruhuka, abaha icyitegererezo cy'Abisirayeli avuga ati nyamara hari uburuhukiro bw'isabato Imana ishaka ko turuhuka. Arimo abasobanurira iby'icyo kiruhuko cy'isabato. Mu by'ukuri ntabwo bigaragara ko bacyumvishije cyangwa basobanukiwe icyo Paul yarimo ababwira, ariko nabo bari kukivumbura nyuma. Nicyo gituma mu gice cya kane nko ku murongo wa cumi na rimwe aravuga ngo nuko tugire umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro, kugira ngo hatagira umuntu ugwa akurikije icyitegererezo cya ba bandi cyo kutumvira. Nuko tugire umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro. Paul arandika ngo we should labor to rest, ngo tugire umwete wo kwinjira muri ubwo buruhukiro. Muri make tugire umwete wo kwinjira mu kiruhuko, duhitemo ikiruhuko, duhitemo kuruhuka. Kubera iki? Kuko ikiruhuko gihari. Urabona igihe Yesu yavugaga ngo mbasigiye amahoro yanjye ndayabahaye, yaravuze ngo sinyabahaye nk'uko abisi batanga. Yari arimo yerekana ko amahoro atari absence y'intambara. Utekereje amahoro ni ukuvuga ngo nta ntambara ihari, nta kibazo gihari. Kuri ayo niyo mahoro y'abantu bazi ku isi. Ariko yaravugaga ngo ngende abaha andi mahoro. Ayo mahoro atangaje, atarekonesa, atamenya iby'intambara cyangwa ko bihari cyangwa bidahari. So aya mahoro yari arenze, ntabwo yari amahoro asanzwe. Ko yaravugaga simbaha amahoro asanzwe, kuko asanzwe murayazi, musanzwe mubizi ko ubwo hatari uteje impagarara, igiteje impagarara ubwo hari amahoro. We yaravugaga ati hari andi mahoro
aho utamenya niba gihari cyangwa kidahari. Ayo yitwa amahoro ya Kristo, ni amahoro y'Imana. Muri make ajya hejuru y'ibyo abantu baba bari gucamo cyangwa barimo, akabisumba cyane, akabigira ibitariho, ndetse n'ubirimo ayo mahoro abamubereye, nk'uko Pawulo yandikiye Abafilipi avuga ngo umutima w'umuntu ukagotwa n'amahoro aruta y'umuntu yamenya. Ayo mahoro aruta ubumenyi bwa muntu, aruta ububasha n'ubushobozi bwa muntu. So Pawulo arandika arababwira ngo nuko tugira umwete wo kwinjira mu kiruhuko, nuko tugira umwete wo kuruhuka. Nawe tekereza, kuki Pawulo ari kuvuga ngo binjire mu kiruhuko baruhuke? Hari isezerano ryo kuruhuka, hari ikiruhuko ku Bisirayeli. Hano yavugaga Kanani, ikimenyetso cyangwa ishusho y'ikiruhuko, kuko Kanani bisobanura ikiruhuko. Azanamo isabato nk'ikimenyetso cyo kuruhuka. Aravuga ati mwinjire mu buruhukiro, muruhuke. Nimutaruhuka, aravuga ngo mudakurikiza icyitegererezo, mutagira Abisirayeli icyitegererezo, akavuga ngo hatagira umuntu ugwa. Abyita kugwa, kutaruhuka ubusa n'uwaguye. Kuko aravuga ngo hatagira ugwa akurikije icyitegererezo cya ba bandi cyo kutumvira. Muze hano ari kuvuga ngo kutumvira ni ukwanga kwinjira kuruhuka. Kutumvira iki se? Kutumvira kuruhuka, kutumvira ikiruhuko, kutemera icyo kiruhuko. Kandi hano navuga ngo bakurikije gukurikiza icyitegererezo cyo kutumvira, Abisirayeli bageze i Kanani ariko ntabwo baruhutse. Kutumvira hano ni iki ari kuvuga? Ni ijambo yari yababwiye. Bo bagezeyo babona Abanaki, babona Abahivi, babona Abaheti, Abayebusi, abo bose bari mu gihugu cy'i Kanani n'Abanyakanani. Abisirayeli babyitegereje babona ntibaruhuka, hari ayo mahanga. Ariko Imana yo yaravuze ngo muruhuke, despite utitaye cyangwa utagendeye ku mahanga yaraho yari yababwiye ngo muruhuke. Kalebu na Yosuwa, abasoma Bibiliya barabizi ko ari bo bagabo bahagaze icyo gihe Yosuwa ayobora. Kalebu yibutse ibyo Mose yari yarababwiye, waravuga ati ngomba guhindura hano hantu rwose, buno bukaba ubuturo bw'ikiruhuko. Abandi mbere yaho gace hari habayeho kugira ubwoba bukomeye, bajya gutata i Kanani, bagira ubwoba bukomeye. Imiryango yari yohereje intwari zabo, aba barepresanta. Ibibazo byinshi hari igihe bituruka mu barepresanta abandi, abayobora abandi, nibo bazanye inkuru z'incamugongo. Izo nkuru z'incamugongo, buri muryango cumi n'ibiri muri muryango mu miryango cumi n'ibiri y'Abisirayeli wari watoranyije umuyobozi wabo, uretse Kalebu na Yosuwa nibo bonyine bagarutse. Baravuga bati muhumure, ijambo ry'Imana yatubwiye rirakomeye cyane kurusha ibyo twabonye n'aba bagabo twahuye nabo. Ababakomeje bari abayobozi bagarutse. Icyatumye abantu banacika intege ni ukubera kalibre, urwego rw'ababivuze bari bahagazemo, pozisiyo abavugaga inkuru z'incamugongo bari bahagazemo, pozisiyo abababwiye inkuru zibaca intege bari abayobozi batoranijwe kujya kubarebera, kurebera abandi. Ariko bagarutse, abandi bose mu Bisirayeli bacika intege, bavuze induru, baravuga bati ntabwo tukigiye muri iki gihugu. Bibabaza Mose cyane kuko bashatse kwivumbura, batuje kutwicira hano, nta yindi gahunda ufite uretse kutubeshya gusa, udutwara ahantu hadasobanutse, hatari ubuzima, hatari ubugingo, ngo kuko Imana yabivuze. Yabivuze iki? Kaba ahubwo abareba bitegereje bakabona ari ibyago gusa. Mose byaramubabaje ku buryo bukomeye. Ariko icyo mvuga nicyo, ni uko bananiwe kwinjira. Abyise ngo icyitegezo cyo kutumvira,
bagombaga kumvira iki? Bagomba kumvira ijambo yari yaravuze ko azabaruhura. So bagombaga kwinjirayo kubwa ijambo rye batagendeye ku bunini n'ubuhangange bw'Abanaki, Abahivi, n'Abaheti, n'Abanyebusi n'abandi nk'abo. Saravuga ngo nuko tugira umwete wo kwinjira, labor to rest. Ntabwo yavugaga ngo bagire umwete wo kwinjira mu buruhukiro hatari ibintu bigaragara ko biri kubabuza kuruhuka. Hari impamvu ijana zirenze zatuma utaruhuka, ariko aravuga ngo icyo nicyo gihe wowe ukwiye kwiga kuruhuka. Ni iyihe mpamvu nyamukuru ituma batararuhutse, kandi ni iyihe mpamvu ab'iki gihe bataruhutse? Ayivuga ku murongo wa kabiri ngo kuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'ababandi, nyamara ijambo bumvise ntiryabagiriye umumaro kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera. Ngo kuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'abamani, nabo babwiwe amakuru meza. Amakuru meza yari ayahe? Kubajyana mu kiruhuko, kubinjiza mu kiruhuko. Ikiruhuko cyari Kanani, kubatwara mu gihugu cy'amata n'ubuki. In fact bamaze gutata baravuga bati koko igihugu ni cyiza, nkuko wahagara ukavuga yego muri Kristo ni heza, amen, Imana ishimwe kuko urumva ni amahoro yacu, ni insinzi yacu. Ariko bigeze kuri icyo gihe bagombaga kwinjirayo, Abisirayeli bavuze induru baravuga bati ni heza, kuko abayobozi bari bababwiye amakuru kuba heza ari heza, ariko twabonyeyo abagabo udashobora kwihanganira. Ayo makuru bongeyeho aca intege Abisirayeli. Icyatumye bacika intege ni icyo kimwe: bumvisha ubutumwa bwiza ariko ntibabwakira, ntibabyumva neza, ntibaryakirana, ntiryabagirira umumaro, ngo kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera. Umutima wabo wari ufunze, hari ibindi warebagaho, hari ibindi wafokasingagaho, ntibari bafungutse bihagije ngo bakire amakuru meza y'ubutumwa bwiza yagombaga kubatuza mu gihugu cy'ikiruhuko cyangwa igihugu cy'i Kanani. Ngo aravuga ngo iyo niyo mpamvu batigeze baruhuka. Aravuga ngo nuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'abandi. So tubwi ubutumwa bwiza wanaranatwereka ngo ubutumwa bwiza niyo tike, niyo makuru yonyine wumva ukinjira mu kiruhuko. Niyo makuru yonyine. Ni ukuvuga ngo bano bumvise ubutumwa bwiza ntibaruhuka. Noneho tekereza muri iki gihe uramutse utumva ubutumwa bwiza, niba bumvise ubutumwa bwiza batarabwakiranye umutima wizera ntibaruhuka, bingana iki noneho ab'iki gihe batumva noneho n'ubutumwa bwiza? Byonyine kugira ngo uruhuke ukeneye kubanza kumva ubutumwa bwiza. Nta garanti ari yo kuruhuka utumva ubutumwa bwiza ukuri umva andi makuru. Amakuru yonyine akuruhura ni amakuru y'ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza buduhishurira umurimo wa Yesu yadukoreye, maze iyo yumvishije nibwo ikiruhuko gikorwaho ucinjiramo. Ntidushobora kwinjira mu kiruhuko mu gihe dufite andi makuru atari inkuru nziza n'ubutumwa bwiza. Kugira ngo babashe kwinjiramo muri ubwo buruhukiro, Imana yaboherejeho ubutumwa bwiza, amakuru meza agombaga kubinjiza muri icyo kiruhuko. Nawe twaratubwiye ngo natwe tugire umwete. Kuki yaravuze ngo uyu munsi hari ubundi buruhukiro? Uburuhukiro bwacu ninde? Igihe Yesu yavuze ngo ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo, nawe ujya kwa Data namujyanye, icyo gihe yari inzira n'ukuri n'ubugingo. Igihe Yesu yavuga ngo ni umutsima w'ubugingo, ibwo bivuze ko yari umutsima w'ubugingo. Yavuze ngo ni umucyo w'isi, ubwo bivuze ko yari umucyo, ariko kandi yari n'uburuhukiro. Kuko yaravuze ngo muzabona uburuhukiro bwo mu mutima, yemwe abarushye n'abaremerewe muze munsange. So yari mvuze ibyo byose ko yari byo, ariko n'uburuhukiro nabwo yari aribwo. So uyu munsi muri Kristo Yesu baravuga muzahishurirwa, muhishurirwe amakuru y'ubutumwa bwiza amaze kubageraho abinjize mu kiruhuko muri Kanani. Iyihe Kanani? Ikihe kiruhuko? Yari arimo avuga muri Kristo Yesu. Ni iyihe nkuru yatuma uruhuka utari guhishurirwa kuri muri Kristo Yesu? Amakuru yose meza aza guhishurira umurimo Imana yagukoreye kunga n'umwami Yesu.
urumva nushobora kuruhuka utabwiwe utahishuriwe ko wunzwe nawe ku musaraba wunzwe nawe mu rupfu rwe ngo muzukane nawe ngo mube muri hamwe amakuru y'ubutumwa bwiza niyo azana ikiruhuko utumva ubutumwa bwiza nushobora kuruhuka kandi ufite impamvu impamvu ni nyinshi ariko aravuze ngo labor to rest nuko mugira umwete wo kwinjira mu kiruhuko ari kuvuga ngo muruhuke ariko igituma uruhuka ni amakuru y'ubutumwa bwiza ndagukangurira ngo wumve amakuru y'ubutumwa bwiza inshuro nyinshi ushoboye kuko amakuru ni menshi ariko ayo yose nta kwinjiza mu kiruhuko keretse amakuru y'ubutumwa bwiza ubuntu bw'umwami Yesu bubane nawe komeze waguke kandi ugwire muri byose shalom shalom.